Reka twongeye tubaye ikaze kuri igihe sporti ahangaha turi mu karere ka Muhanga mu mujyi rwagati rwose kuri Rompwe yaho ahagiye gutangirizwa agace ka kabiri cyangwa setup ya kabiri ya Tour du Rwanda ibihumbi 2024 ni etape biteganyijwe ko igomba kuva hano mu karere ka Muhanga ikagera mu karere ka Nyaruguru ahazwi nk'ikibeho bakunze kwita ku butaka butagatifu ni na gace bari bukine intera y'ibirometero ijana hafi na 30 akaba rero ari gahunda yo mu ntara igiye gutangira rwose nyuma yaho ku munsi w'ejo amakipe yari gusiganwa n'ibihe Team Time Trial byarangiye umubirigi Jonathan Verven ukinira ikipe ya Sudar Quick Step ariwe wambaye umwenda w'umuhondo kugeza umugubu niwe wa mbere ku rutonde rusange ubu ngubu rero bakaba bagiye gutangira urugendo rurerure intera nyinshi ubwo kuri etape y'uyu munsi ya kabiri Muhanga kibeho y'intera y'ibirometero 130 ubu ngubu rero turi mu karere ka Muhanga nuko nabimaze kubibabwira tugiye kunyura mu baturage benshi bari hano abantu murabibona ku mashusho ama etage baruzuye hasi ku mihanda bose babukereye kugira ngo bihere amaso ubu bwiza bw'iri gare iyi etape ya kabiri igiye gutangirizwa inaha mu karere ka Muhanga reka tunyure mu baturage twumve uko biteguye igare ndetse n'icyizere bafite kongera kuribona ubwo rigeze hano mu karere kabo cyane ko uyu ari wo mukino rukumbi uzenguruka igihugu cyose kandi abantu bawurebera ubuntu cyane ko baba ari ku muhanda birumvikana ko kwishyuzwa byo biba bitakunda bana natwe hano kuri G-Sport niho gahunda zose zibera ngo uko twakomeje kugenda tubivuga hano se umusaza tubasanze hano nicyo ufite amatsiko kuri tour kuba namenya byibazo umuntu ugiye kwegukana etape ikirenze kuri ibyo ngibyo tukaba tunarikumbiye Muhanga byahirukaga ryaga haraciye hagahe nk'imyaka nk'ibiri tutaribona hafi aha ngaha nyine bitambuka yego nyuma se ubundi mu busanzwe ukundira ikigali ubuzima busanzwe nanjye niko kazi nkora ndi umuntu w'umunyonzi ariko igare ni ryiza ndakeka nta muntu utari kunda umuntu wari aha ngaha wose ntago tuzi ngo biterwa n'iki yego ubwo rero waje kwihera ijisho bagenzi bawe cyane mwazindutse nicyo ufite amatsiko kuri etape y'uyu munsi okay kuri etape y'uyu munsi amatsiko nyifitiye nuko mbere na mbere nkunda umukino w'amagare ndawukunda kuko uranezeza cyane ariko cyane cyane amatsiko mfite y'uyu munsi ni ukureba umuntu nibuza ugomba kwegukana yego umuntu yegukana nibuza wenda etape y'uyu munsi niwe mfitiye amatsiko kandi noneho urabona ko igare rimaje gutera imbere rimaje gutera imbere cyane niyo mpamvu uyu mukino urimo gukundwa cyane ubu umuntu aba yavuye mu bindi bice nagombye gutega kuyo nkunde kuza hano wavuye ubu ngubu navuye Musambira ariko nje kuwukurikirana kuyo nkunde ndebe ukuntu abasore banyonga igare hanyuma se nk'abanyamuhanga kuba rigiye gutangirizwa hano ni benshi baba babyifuza biba bivuze iki wenda nko ku muturage uri Muhanga okay ibi ngibi ni byiza cyane nk'umuturage w'imuhanga kuba rigiye kubera hano mbere na mbere ni iterambere ni marketing y'ibikorwa bikorerwa inaha ubona ko nk'abantu baturutse amahanga yose kuko iyi turu irimo abanyamahanga benshi ndumva uburyo wo kuba rigiye gutangirira hano amahanga yose akaba agiye kuba ari hano Muhanga ibice bitandukanye ni nka marketing yo kugaragaza n'ibikorerwa inaha ni byiza cyane ubu ngubu birashimishije hanyuma sisa tubasanze hano ku muhanda niki cy'abazinduye gituma mwaritse imirimo yanyu ukaba muri hano tuje kureba umukino w'amagare ujya umenya se hari akantu gato wabuze wo gutubwira uko bihagaze kuri ubu ngubu oya si ibyo kuza kureba gutyo gusa nyine gushimisha amaso buriya bivuze iki nk'abanyamuhanga kuba etape ya kabiri igiye gutangirizwa muri akarere kanyu byadushimishije cyane urabona yuko twataye n'akazi kugira ngo tuze kubashe kureba uyu mukino w'amagare ni ibyishimo kuri twebwe murakoze murakoze cyane hanyuma abasaza tubasanze hano niki cyakuzinduye ko mbona wabukere natwe tuje kureba ino myidagaduro y'amagare turayakunda cyane natwe tutegereje kujya turebe igare ryaranga noneho turebe natwe ibyishimo byaturenze uyu munsi se witeguye kubona iki niteguye ko ntegereje ko umunyarwanda natwe yatwara tape iyi turi durwana nawe akazayitwara nicyo twifuza natwe ikintu cyanzinduye hano nta kindi ni uguha courage umunyarwanda tukamubwira ko tumuri inyuma kuko ni ishema ry'igihugu cyacu kubona umunyarwanda atwaye etape tukazagera tukanumva nyuma yanatwaye na Tour du Rwanda nicyo kintu kituri ku mutima no mu maraso ariko hano nibwo bagiye gutangira etape ya kabiri ni ugutangiza hano ni ugutangira etape ya kabiri bahagurukira ni Muhanga nk'uko uri kubibona ubu natwe nyine ni ukuvuga ngo abanyamuhanga turi inyuma ya Tour du Rwanda
hanyuma buriya bivuze iki ngo ku baturage bo mu karere ka Muhanga kuba ariho etape igiye gutangira? Yes, kuba ari cyo bivuze ndabivuga mu bwoko bubiri. Hari ubukera rugendo, hari abantu benshi bagiye babona umujyi wa Muhanga, urabona ni umujyi uri kugenda wiyubaka uzamuka uzamuka, cyane ko ari imwe mu mijyi yunganira Kigali kandi ni hafi ya Kigali. Icyo nicyo kintu turi kwishimira yuko n'abanyamahanga bari kuza bakamenya ngo hari n'akarere ka Muhanga. Nicyo ufite amatsiko kuko uyu munsi kintu ufite amatsiko nuko ni gari hagurutse kuko ari n'ubwambere ngiye kuribona ihaguka y'ikibeho akagira ku butaka butagatifu naho bagatangira kureba uko bimeze. Numva nishimye cyane, niyo mpamvu ubona ndi hano n'umunyeshuri hano ariko naje kureba kugira ngo mbanze ndebe turudirwana kuko ari ubwambere nyibonye kuri jyewe. Ubundi usanzwe utuyemo inaha se? Jyewe iwacu ni Nyaruguru. Byanga nashimishije kuko ari ubwambere Nyaruguru ugiye kuberamo Tour du Rwanda, naho ikahagera ikareba uko bimeze. Icyo ni icyizere ndetse n'impumeko iri hano mu karere ka Muhanga, aho abanyarwanda benshi benshi cyane muri kubibona buzuye ama etage, buzuye ku muhanda, biteguye guherekeza igare cyangwa se no gutangiza etape ya kabiri igiye guhagurukira hano mu karere ka Muhanga mu mujyi rwagati kugera ku butaka butagatifu ikibeho. Ni ukureba uburyo Jonathan yakomeza kurinda umwenda w'umuhondo cyangwa se akaba haboneka n'undi mu gihe Quick Step nayo ikomeje, niyo iyoboye isiganwa kugeza ubu ngubu.